gutangaza aya makuru akoze kumbaza kuri kino kintu yego uriya muntu nubwo yitwa umuntu ntagariho nk'umuntu okay yego yego uwo yagaragaje nk'upfuye yagaragaraga nk'umuntu nyamuntu ariko uyu mubiri we wari warapfuye ubu haviriye ndaza kukubaza aho umaze gutangira amakuru ndaza kukubaza muri karitsiye ubu uyu munsi uko bimeze ariko ibyo byo nta nicyo bitwaye yego ndakubaza nk'umuntu ese koko wenda twisubire kuri ra mugabo ukumva nano makuru arimo aba ukabuzi na Theogene uburyo wenda yari ari imbere n'uburyo yaba ese koko ibi bintu ubona byabaye nk'uko uwo mugabo avuga yaba yaranyweye amaraso yarabaye diamond ryihishe muri rya jambo abanje kumbwira mbere rivuga ngo umuntu ushaka kumubona wenda ari ukundi kuntare wowe ubibona ute nk'umuntu umubona umuze none ndakumenya ati bitese nti sawa turasuhuzanya yeme ayambwa ati si shaho bite byawe nti ndi byiza nese ubwo nyine urumva habayeho guterana amagambo abarakubajije ati kuki wagiye kuvuga eh ndamubane rero impamvu ugiye nahagurutse ibintu wavuze byarambabaje tiwo twaramukundaga bintu wavuze ngo tiwo yagiye kuzimu ntabakwereka ko yahindutse kumwe wari umuzi ese wamubonye ute muhura nk'umuntu wabonye waravuze ukuri kwe wabonye ameze ate ese yakurebaga ate yakubwiye nk'umukristo cyangwa se ahubwo na kamere yaraje iki nicyo kintu abantu bakeneye kumenya murakoze uko nabibonye twe ntabwo tubizi ariko kuri iyi si urugendo rwe mbona rutararangiye kuko afite imirimo yasize iyo mirimo yasize iracyavuga nubvagiye urugendo rwe rutararangiye rwarangiye ku buzima bwe ariko kubyo yasize yubatse mva rugikomeje azakomeza yitwe Theogene yaraje ari diamond ariko nyakuri yamaze kubenguka Theogene akaba baragiye bakajya no muri hoteli ubwo bivuga ko yaraje ariko nubundaje n'umwego urabona ko kuri YouTube yakundaga kuba ariho cyane njyewe mu buzima bwa buri munsi iyo nabonaga Theogene umva ku mutima wanjye uruhutse angira ngo sinzi aracyabihamya aracyavuga ko ari pasiteri kandi wimitswe ntabwo arahindura ikiganiro ntabwo arahindura iyo mbimenya twaranabonanye nari kumubaza se koko biriya bintu wavugaga kuriya wari mukuri gusa njyewe byarandenze nyine mfata umwanzuro wo kuza gutanga ukuri ukimara kumva yuko akubwi atanze ikiganiro cy'uko yanyweye amaraso y'uwo bitaga pasiteri Theogene inzahuke mbasuze kandi mbashimire abantu mwese mudukunda kandi mukunda ibiganiro byacu ku Rugendo TV ndetse no kuri Carlos TV turabashimiye kandi kuko mwakoze subscribe n'abatarakandaho mukandeho kugira ngo ibintu byose bigende neza murabibona twakiriye ababyeyi b'Uwiteka bakozi b'Imana isumba byose reka twakire mami abanza twibwire amazina yanjye nitwa abandi bakobwa Brigitte ndi umukristo nsengera Nyarutarama yego paruwase ni Remera paruwase ni Remera yego ya uno munsi ndabona usa n'umuntu utuje cyane yego ndatuje ye nabonye uyu munsi waratuje cyane bimeze neza ndashima Imana meze neza nibaza ntacyahindutse pardon nibaza ntacyahindutse ntacyahindutse ndashima Imana nakubonye mu kuri kwishe cyane yego ariko nibo bantu Imana ikeneye muri iki gihe buryo umuntu uvuga ukuri kandi umuntu uhagarara mu kuri
niwe muntu ukenewe uyu munsi rero ndabona batuzaniye undi mu vuga butumwa umukozi w'Imana ndagira ngo mutwakire na batwibwire yego makoze abantu baho umugisha mazina yanjye nitwa Kabagorora Flora Esther nago nkumvishe nitwa Kabagorora Flora Esther Kabagorora Flora Esther okay witiranwa n'umwana wanjye wa kabiri ko nawe yitwa Esther Deur rero mvuka igatsibo mu murenge wa Kiramuruzi yego niho iwacu ariko muri no minsi ndi Kigali muri iminsi uri Kigali hari mu buryo bwo gutura cyangwa bwo kubuni hari utuye cyangwa se waje gusura nago naje gusura ndahaba urahaba maze igihe kingana icyo bintu Kigali myaka itatu ngiye kuyimara ubwo se urumva utari umuturage wawo rero naturutse mu gisasa nyine niho ducumbikisha imyenda n'umubiri ndi umugore ufite abana batanu uri umugore ufite abana batanu yego n'umutware nawe arahari ariko ni iki gihe nawe arahari arahari itorero ni abatista yego uyu munsi rero Imana ishimwe ko uje kuri kamera zacu imbere ya kamera zacu uyu munsi urabazwa ibibazo byinshi kandi isi yose iragukurikiye bo mu buryo bumwe wemera ko ikuzimu habaho cyangwa ntabwo byemera ikuzimu habaho habaho uyu munsi tem intego nivuga ngo ikuzimu habaho unyemereye ko habaho ariko nyakuri mu buryo bugaragara impamvu hari abantu benshi b'abakristo n'ejo twarimo dukora ikiganiro turi kubona uko abakristo bari n'uko bakoraga uyu munsi ntabwo ariko bikira ubona impamvu ari iyihe biterwa n'isi aho igeze uko umunsi ucaho isi igenda ihinduka n'abayituye bagahinduka munsubiriza mikoro hari akantu ngiye kumubaza kandi keza bo uyu munsi tugiye gukorana n'urugendo TV yego hari we twebwe kuri Karos TV ikiganiro kigeze muri 30 hari abantu bakumenye ku rugendo TV rero hari abandi bashyashya bagiye kukumenya yego nabanje ngo ufite ukuri kwisha hari umuntu twaganiriyeho ni umusore twavuze we yavugaga ko ari umugabo ariko uza kumuvuguruza uvuga uti ntabwo ari umugabo uriya ndamuzi ni umusore yego koko se ni ukuri ni ukuri kuko navuze ko ukuri nzaguhagararaho ndumva hariho bambwiye ko ni amakuru numvishe nanjye hariho n'abanyamakuru bamusuye yego bakabona ukuri sinzi nimba bari bakurikiye ikiganiro naba naratanze ariko abantu baragushimye cyane bagezeyo ni nayo mpamvu umunsi nshaka kukuganiriza nyine kwa kundi warambonye njyewe ndi umuntu utinyutse cyane ko nkunda kubaza kugira ngo tubashe gusobanukirwa yego nkuriya uriya musore uri uvuga ko ari umusore yego mu gihe wenda runaka wamubonaga wari uzi ko umubona wari uzi ko yabasha kwihimbamo ku gikuzimu umunyarwanda yaravuze ngo umuntu ni mugari urabona aho nicaye aha yego turimo kuganira ariko ntabwo uzi ibintu ndimo gutekereza ubu sinzi nawe wanyuze nta n'ubwo usobanura sinzi n'ibyo wavuze yego ariko imana irabizi yego rero njyewe nababajwe nyine cyane n'amagambo yari arimo aravuga narabigusobanuye n'umukiganiro wambwiye ko ufite ishyaka ryinshi ushaka gusenya ikinyoma ukagikubitiraho numva ngize nimba n'agahinda nemera ko nta muntu nagishije inama ntawe nafashe igihe ndavuga nti ibi bintu ni ibiki mbona nuko
ikiganiro kiba gikurikiwe n'abantu benshi ntanye narabikurikiye mbona umuntu nawe ufite agahinda n'umubabaro yego maze kubona umuntu ufite agahinda ndavugana uyu muntu twafatanya kubabazwa n'amagambo no gutanga kuri no gutanga kuri yego cyane ko we yavugaga ko ari umupasteri yavugaga ko ari pasteri kandi no baracyabihamya ko ari pasteri n'ubu angira ngo aracyasinzi aracyabihamya aracyavuga ko ari pasteri kandi wimitswe ntabwo arahindura iyo mbimenya twaranabonanye nari kumubaza se koko bira bintu wavugaga kuri wari mukuri gusa njyewe byarandenze nyine mfata umwanzuro wo kuza gutanga kuri ukimara kumva yuko akubwi atanze ikiganiro cyuko yanyweye amaraso y'uwo bitaga pasteri Théogène Nzahuki nibyo ndimo kugusobanurira nk'abantu twakundaga pasteri Théogène cyane kuko itorero ryanjye ari Nyarutarama yego urabizi yenda bizi mbagira ibyumba by'amasengesho byo mu mibyizi ndabyibuka cyane kuko bigeze guhamagara Théogène ataragera n'ubuzima bwiza akiri inzaha ngira ngo ariko nimba bari baramugize mwari mu cyo gihe bari baramugize ubwa yoboraga hari aho za hirya Nyabugogo gato zakiruhura yego niho yavuze ko aturuka yego pasteri arigisha nibwo bwa mbere nari mubonye Kristo yari mwarimu icyo gihe sinibuka neza kuko ndumva ari 2018 2018 na 7 gutyo yego no kurumva ko hashize igihe myaka hafi 6 n'urusengero rwararwa rugihari iranarenga 6 pasteri aratwigisha pasteri turamukunda nako icyo gihe yari mwarimu kugera akiri mwarimu kumva twagomeza tukabona mwarimu turishima n'abadakijijwe barakizwa twumva afite ijambo ry'Imana yego nuko twagomeje gukurikirana amakuru ye yagiye atambuka bakongera bakanamutumira hanyuma dukurikiranye twumva ko pasiteri yabaye Preto yari ari mwarimu aza kuba pasiteri yego tugenda tubikurikirana buri munsi avuga ubuhamya avuga mbese ubuzima bwe muri ubwo buzima bwe wakurikiranye nyuma yaho wumviye ko kuko urumva ko akimara gupfa haje inkuru nyinshi hari umugore bita Diane yaraje aravuga ati ni nawe habanje murumuna we basangiye nyina wiwe arangije araza waba waramwumvise tubanze murumuna we waje avuga yuko Théogène yari yaramuhishe kugira ngo agaragaze ko abaho wenyine nta muvandimwe agira uwo ntabwo wigeze umwumva nyuma y'urupfu rwe habonetse umusore nako umugabo waje avuga yuko ari murumuna we basangiye nyina ariko ngo Théogène yamaga amuhisha amubwira ngo ntavuge ntazatangaze ko ari murumuna we ubwo rero nyuma ari naho abantu bavuze bati Théogène yagiye abeshya mu buhamya aribwo ahitaga haza izindi nkuru zazanywe n'uwo bita Bosco Empire nawe afite YouTube channel ubu arayifite aza avuga nawe ko azi Théogène akanamenya nyina akanamenya se ngo ibintu byose abeshya yuko yarokotse genocide yakorewe abatutsi kandi atararokotse ahitaza undi mudamu ariko umudamu we wenda waba bondo mvuta utarabyumvise avuga ko yazanye umwana ngo yazanye umwana yabyaranye nawe wowe waramwumvise narabyumvise ariko nkumva ntabwo nakundaga kubikurikirana kubera urukundo akunda kubera urukundo nakundaga Théogène ibyo numvaga ni nkuru niko kuvuga ati Karosi muzi ibintu yakoze yego kandi Karosi wenda cyangwa muzi ibintu arimo arakora yego kandi Karosi yibereye he iwe yibereye iwe nawe ukabikurikirana ukavuga ute he muramba barire ko ntibereye hano ibintu murabikura he ubwo nkumva
nta ibyo byose nta mwanya umuntu yabihaga kuko impamvu nawe utabiha umwanya ibyo bintu ko nyirubwite ahari nyirubwite ahari madamu oya Théogène tari tabimana ko bitavuzwe ko bitavuzwe yego ni kwa kundi umuntu babona yari afite mbese erega naranabivuze no mu kiganiro cy'ubushize igiti kiriho imbuto giterwamo amabuye giterwamo amabuye imijugujugu iki byose Théogène nubwo yari yitabye imana yarahamagawe n'ijuru yagiye mu ijuru yes ngenda bihamye ko Théogène ubu yicaye mu ijuru ari kumwe habonetse undi mugore uvuga ngo uriya mugabo arabeshya ngo icyakora ashobora kuba wenda ngo kuko Théogène ngo yapfuye uwo mugore ahari ndagira ngo wenda nigirane kugira ngo uze kumureba muri no kamera ni ukuvuga ngo yavuze ko yapfuye Théogène ubwo yagongwaga ngo imodoka yagonze Théogène uwo mugore yari ahari yarabirebaga niba ari mu iyereko niba ari muki ubu ariko arangije ngo mu bantu bishe Théogène ngo ntabwo uriya musore cyangwa uvuga ko ari umusore ariko yivugira ko ari umugabo ni ukuvuga ngo avuga ko uwo mugore rero ngo mu wo yabonye wishe Théogène we atarimo urumva amakuru ahageze hari umwe avuze ko yanyweye amaraso ye ndetse mu nama zakozwe yari ahari ndetse no mu banyweye amaraso yari ahari habonetse undi mudamu nawe uvuga yuko uwo musore abeshya noneho we yiboneye umudayimoni wagiye mu iyo modoka wari utwaye iyo modoka yishe Théogène avuga yuko uwishe atari we uwishe ntabwo ari uriya musore ariko ubwo yishwe n'undi muntu n'indi dayimoni ariko yari itwaye iyo modoka ariko nta ngira ngo dayimoni ikoresha impanuka ariko wibuke ko Théogène imodoka ya mugonzi yarabagonze kereka umudayimoni niba yaratwaye iriya kwasiteri se hagi ndumva nje ukuntu murimo no kuvuga inkuru ntago mbyumva oke reka mukumvishe ntago mbyumva jewe ndagira ngo mbikumve kuko Théogène yaragonzwe baragonzwe ntago yagiye ngo akore impanuka mu mudayimoni agenda simbiza imodoka wenda ahite hepfo y'umuhanda baramugonze se bakorana n'imyuka mibi nyine batanga ibitambo bagira ute wenda wabonye mu Rwanda wabatubwiye se tubakoreka gukomeza kuyobya abantu urakoze kumbwira ikintu kintu narina na bisi kuri bukimbazi cyangwa se uri bubwire ngo mvuge ejo we hari ikintu ngiye kuvugaho ni ukuvuga ngo aba bantu bagiye batwarwa muri ubu buryo barimo ibyiciro bibiri nivuga ngo iki cyiciro ngiye kuvugaho nk'ubu hari umushumba uri muri kino gihugu mu by'ukuri urebye ukuntu ari kuzana abantu kuri kirisito akoresheje izo mbaraga za uramutse unabwiye aba bantu uyu muntu akorana na zino mbaraga bagutera amabuye impamvu imana yabyemeye kandi narinda nta n'umuntu wanamuvuga unamuvuze wahura n'akantu uyu mukozi w'imana imana irimo iramukubira hariya we yagiye muri bino bintu atanze yesu amukunze ariko avuga ati reka ngende ndere ko hiti yanjye ntwara ukuntu yari yazimyeho umuntu yakwibaza wa mugabo cyangwa na ko wa muntu umwe mu bari baturutse hanze muri amerika wari uri kuri tageti kugenda aranga bageze kugenda akurikirana uko bimeze ubwo birumvikana ko nawe yapfiriyemo rero ndatangaza aya makuru akoze kumbaza kuri kino kintu uriya muntu nubwo yitwa umuntu ntago ariho nk'umuntu
wabyumvise umwe bapfanye na Pastor Théogène ngo ntiyari umuntu ahubwo yari dayimoni yapfuye ahubwiza ije kugira ngo Théogène apfe none ubwo bigezwe kuri wa mugabo wundi wapfanye na Théogène noneho bivuga ngo uri umuntu wari uturutse Burayi akahe wari uturutse muri Amerika yarajeje kwica yaraje kwica Théogène no ndumva ahubwo urumva inkuru hano zigeze ahantu zigeze noneho usibye ko tutagakomeje yavuze ko uyu muntu yapfuye Théogène yapfuye uwo mudama bireba uyu nguye uri kuvuga noneho we aza kubyibonera n'amazi abona yuko uri uri mubeshya ko yishe atari we wamwishe ahubwo wamwishe ari uwo bari bari kumwe yego ese uriya mugore ko atatanze ayo makuru mbere nimba yarabonaga urupfu rwa Théogène kuki we ntago yamukundaga ibyo byose ndumva yarabonaga kwanzike yego nk'umuntu wakundaga Théogène yego kandi uzi amakuru y'uno cyane cyane ndashaka ko tuvuga kuri mugabo wiyitiriye ko yishe yakananywa amaraso ko byanze bikunze abantu dukeneye ukuri niba warasigaye ni nacyo n'ubushize nakubwiye niba usigaye Imana ifite impamvu igusigaje ni naho mpamvu giye waranyumvise ndi mu kiganiro nta mikino njya nshyiramo akeshi tuba tuzi ukuri ariko ukuri tukubika mu kwanga kwiteranya nkekaho ubu haviriye ndaza kukubaza aho umaze gutangira amakuru ndaza kukubaza muri karitsiye ubu uyu munsi uko bimeze ariko ibyo byo nta nicyo bitwaye ndakubaza nk'umuntu ese koko wenda twisubiriye kuri uriya mugabo ukumva nano makuru arimo aba ukabuzi na Théogène uburyo wenda yari ari imbere n'uburyo yaba ese koko ibi bintu ubona byabaye nk'uko uwo mugabo avuga yaba yaranyweye amaraso yarabaye dayimoni ryihishe muri rya jambo abanje kumbwira mbere rivuga ngo umuntu ushaka kumubona wenda ari ukundi kuntare wowe ubibona ute nk'umuntu umubona umuze urakoze cyuko mbibona kankubwire Carlos ubwiza ukuri n'aba bantu babwiza ukuri urabona uriya muntu ndacyahagarara mu kuri mvuga ngo ibyo yavuga ni ibinyoma arabeshya ndi imbere y'iyi kamera yego arabeshya uti ndabihera herero yego reka mpakubwire yego urabona yavuze ko yari kuzima yavuze ko ari kuzima akajya yumvira shitani we yaramwumviraga yego kuko yahabwaga amategeko yahabwaga amategeko mu byo yavuze ko ngo Théo yasuzuguye yasuzuganga gutanga umugore we bita Asia yanga gutanga umugore yanga no kubakorera akayizera Imana n'amasengesho ubundi bafata umwanzuro wo kujya kumwica niko avuga agahabwa misiyo yego ariko reka nkubaze iyo umuntu ahawe misiyo bigenda gute ngira ngo babanza no kumuha aya misiyo siko bimeze se nyine agomba niba agaba amafaranga agomba nawe kuba bosi nyine kugira ngo abone uko agaba agomba kuba bosi yarangiza kuba bosi hanyuma akajya muri misiyo akajya mu kazi yasoza akazi bakongera bakamuha igihembo bamwemereye ndabeshya se aho umumenye se ntabwo amafaranga arayafite reka bwiza abantu ku reka nsoze yego wa ndiye ndumva yego kubukire sunye yari kuri amugabo yigereye iwiwe ku nzu abamo urumva urabona ni inzu iri mu iri iri hari abahita ku mudugudu wa Ngaro y'inka sibyo nagiyeyo shikayo ariyo ngeze yo nsanga dore iyi nzu uri kubibona iyi niyo nzu abamo urumva arangije tutangije turakomanga ku rugi dore ko hari umuntu uza kurwakira arangije dusanga harimo umukobwa muri iyo nzu muri iyo nzu abamo gutya nka gutya nabona ko makuru urugi urumva hanyiza wo urimo imbere agahita akingura wo gahita ntufungure ukaturebera mu madirishya mu gakuraho rido
ko turebera mu idirishya umuntu wabarebera mu idirishya niba umugabo itangane n'umugore twasanzemo mwiyonzo niba ari umugore niba ari umukobwa atubwiye turanje turamubaza none se bimeze bitwa turi gushaka emi aratubwiye ati emi ntaho hari arangije turamubwira ngo none se wowe uri ikiki arangije aratubwira ngo ndi mushiki we urumva arangije arimatse none se uri mushiki we waduhaye karibu tukaganira ho gato mugende arangije ahita ashyiraho rido arikomeza ahita yigendera aje abaturanyi be bari mu iyo nzu mu icyo gipangu kandi turamubabaza ngo none se uri wa mugabo afite mushiki we uba mwiriya nzu babana mwiriya nzu ngo reka reka nta mushiki we tuzi uba muhariye urumva yari yagiye kurya umwana yari yagiye kurya umwana noneho hari barujya batubwira ngo mu minsi ishize hari umumama washwanye n'umugabo we bamaze gushwana n'umugabo we aje aza amuririra nyine nk'umuntu usenga nk'umuntu usenga bazi cyangwa kugira ngo urabona abakozi b'imana ushobora kuza ukabunga sibyo aje araza wa mugore aje kumureba ngo ajye kubunga ahubwo birangira amuraranye yaramusambana mama warumva rero uko kuri yavuyeyo ejo twaze tunabivugana byanze bikunze reka dusenye akazu ka satani ni nacyo abantu bakeneye uri kumva urahaturiye wowe urabana ndabizi ko n'ubushize uza wabanje kujya kubaza ko ahari uza ubizi ko ahari koko iyi ngeso y'uburaya n'ubusambanyi uyimuzeho kubera ko impamvu uyu munsi tufite iyo bita urugendo TV ni nshyashya ni bwa mbere uyikoreyeho turasa n'abacamo muri cya kiganiro cya mbere noneho tuze kwinjira ahandi mu kindi runaka ndimo kubyumva yewe uriya muntu naguhaye ibyo byose amakuru yose warayampaye ngira ngo n'uwo munyamakuru urumva ko yagiyeyo yiboneye amakuru wenda reka tuvuge ko njyewe ntari nyafite neza ariko urumva yarayabonye ndumva rwose icyo kintu tutanakigarukaho ntabwo tuza kukigarukaho ndumva tutanakigarukaho emi ntawe twaranabonanye ejo mu minsi yashize twarabonanye yarabonye ikiganiro yarayikibonye arambwira ati sinari muzi ati none ndakumenya ati bitese ntisawe turasuhuzanya emi arambwira ati sishaho bite byawe ntindi byiza nese ubwo nyine urumva habayeho guterana amagambo barakubajije ati kuki wagiye kuvuga rero impamvu ugiye nahagurutse ibintu wavuze byarambabaje tewo twaramukundaga ibintu wavuze ngo tewo yagiye ikuzimu ngo nimwe mwamwishe nehubwo ubungubu ntiwongeye no kumvugisha kubera ko nimba waranyweye amaraso ya tewo ntubu ntayanjye asigaye ndabimubwira nk'aho yangumona ngo ahubwo ngo ndabona mwebwe njye ndimo kuba kuva ikuzimu ngo ari mwebwe muri yo ngo murimo gushaka kumva ngo ngaruke nanahita akugira ko ari njye uri ikuzimu bw'amagambo navuze ngo njye niviriye ikuzimu murashaka kunsubizayo ngo ni mwe muri yo kuki mushyiraho komanteri ku muntu urimo kuvuga ubutumwa bwiza mbese reka mubaze ikibazo numva nakubwira ntitwongere kunabigarukaho yego emi w'Emmanuel ko wari ufite icyumba cy'amasengesho ko ijya kurishihera ku rugo kuki abantu bawe wari ushumbye cyangwa se wari uyegereza mikoro kuki abantu bawe wari ushumbye cyangwa wari uyoboye ko ntari ndimo kuki utabanje kubabwira ubuhamya bw'ibintu wanyuzemo ngo byibura be gutungurwa na kiriya kintu wavugiye n'ibyo wavuze cyane ko wasenye umva ubu ngira ngo n'uwo wabwirizaga ntisinzi munahuye yakwirukanka cyane rwose kuko byaramutunguye ntigute twabwirizwaga n'umudayimoni byaramutunguye kandi nawe byagutungura njyewe ngira ngo uri umukozi w'imana mvuga arababwira yababwira ko nta hantu haba imana itabakura
nta naheze itabashira ko we yanyuze mu bikomeye akanyura mu bibi ariko kugeza ubu arimo guhamya Imana ko ishoboye byose yego ndamubwira icyo kintu wigeze ubibwira abakristo bawe ati nago bari bariya nago bari kunyobora hano nahera tugiye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kandi ijya guhesha nogeye mbigusubiremo ijya guhesha ihera ku rugo eh umbyira ngo umuntu na mwana ukura ngo ahite yuzura ingo ntabwo bibaho yes buriya wari kubabwira ubutumwa bwiza bakishima nange bakaza akambwira ati twabonye umukozi w'Imana akumva naho Imana amukora eh bakambwira ati yewe runaka twabonye umukozi w'Imana dore hariya umva Imana yamugeye neza iramuzahura imukuri kuzimu eh none dore ahageze akatubwira nuko n'inzira yaciyemo byose akabivuga ariko twashidutse cyane ko amakuru twahituyafite ko ntawo wicaha ugushaka kubaza ati Nyarugenge basinze harimo umuntu w'umuvuga butumwa ubucyushye nagiyeyo mana yanjye aravuga Imana neza ukishimo ukavuga uti nanjye nzajya Nyarugenge ariko ni gute umuntu uri Nyarugenge yakumva ikiganiro ku nk'uku nguko akumva wavuze ngo wavuye ikuzimu kandi utabivugiye mu bakirisitu akabyumva buriya buri muntu wese ahita yumva icyo washakaga eh dusa n'ababicumbi cyaho ngaho avuga ko nta wamubwiriza kuvuga ahahera nta wamubwiriza kugira ahahera eh kandi acyagati busa tingewe icyo nabasaba yarabituganirizaga tinge ndimo ati iyo umuntu nanye namubwiye nkurikije ibintu yavugaga ni rero nti hama hamwe noneho ngo nimijugujugu urimo guhura nayo ni iyo umuntu arimo kuvuga ubutumwa bwiza tubwo nyine ihangane nawe ese burahari ahantu arimo ubutumwa bwiza cyangwa arimo gushenjagura imitima y'abantu ko byanze bikunze Teogene twese twaramukundaga ndetse yavuze ubutumwa bwiza birenga n'idini kuko ni umuntu wakoreye Imana ava ku rugero rw'idini mu rugero hari igihe nk'ubuge nshobora kubaho gutya ariko nkisinza ku idini rya DPR gusa ariko we yarenze urwo rugero akorera Imana ku rugero we yarenze ADPR ahubwo yinjira no mu bandi abandi bapinga baranga we yabwirije amadini atarobanuye murakoze reka mpe mugenzi wanjye nawe agira icyo yego narisigaje akabazo kamwe nkubaza yego ikindi kintu nakubazaga ngewe yego wenda nk'umuntu mwiganiriye wabonye afi mu maso ye hameze gute kuko byanze bikunze turi abakozi b'Imana umuntu abakwereka ko yahindutse kumwe wari umuzi ese wamubonye ute muhura nk'umuntu wabonye waravuze ukuri kwe wabonye ameze ate ese yakurebaga ate yakubwiye nk'umukristo cyangwa se ahubwo na kamere yaraje iki nicyo kintu abantu bakeneye kumenya murakoze uko nabibonye nabonye yarambwiranye kamere kavuga ati kuki uvuga ibintu utazi yego ati wowe ubundi uranzi ariko akubwira ati cyane ko nge ntari nakuze yego ati ntumbonye ejo bundi kuko urumva tuhora twimuka nange nisha yego ntago ndagirwa ubuntu bwo kugira Imana nego inzu mu izina rya Yesu yime kuko irazitanga ndabizi irazitanga yego itanga amaso zayatanga rero arambwira ati sumbonye ejo bundi ndanga muri iki gipango erega da ni nubwo nkubonye ejo bundi ariko amakuru twari tuyafite kuko niko se hano niwo etse ko waje ukahashyira icyumba ariko aho wavuyeho ni wari uhafite icyumba cy'amasengesho yego rero impamvu navuze biri amakuru abahari ntago kandi iyo ufite ahantu usengera buri muntu wese aza gusenga kugira ngo abohoke akire umutima kuko tuzi ko Imana ikiza kandi ishoboye byose iyi si iraduhangayikishije tunyura muririmbye ni we waririmbye ngo nyura mu misozi nyura mu mataba ngo aho hose niko hakandishye umutima ubwo rero umuntu yaje iwawe nyine kugira ngo akire harabivuga ati nageze
hine kwa Manuel kumukozi w'Imana ati cyanzanya nuko yavuze umukozi w'Imana Teogene yego na hari umuntu waje gavuga ati Teogene uko biri kose nubwo bamugeretse habana amaze kwitahira bakamugerekaho n'ibindi n'ibindi amaze kwitahira bashaka kumutera imijugujugu bashakaga kugira ngo amwangishe abantu yaritahiye ntabwo byashobokaga Imana yagushyizeho igikundo ntikirangira igikundira cyawe irakigumiza ikakirinda ikakirinda siko bimeze yego nubwo byagomeje ariko nta muntu uhagaze ku maguru abiri n'abahagazeho nta muntu burabamwanga siko bimeze nyuma y'ikigano gisaba cyari kwamisha ko ari bwo uyu munyamakuru ahavuye ejo bundi iyo nanone yamusanganye nubwo ko bari baramuhaye akazi ko kurongora ariko urumva ko akigafite uyu munyamakuru avayo si nyuma y'uko atanze nyuma y'ubwo uvuze nanjye nicyo nibaza nibaza kumuntu kandi iyo hari ibimenyetso byinshi bigaragaza yuko uriya muntu atavugisha ukuri ntakuri kurimo nabikubwiye iyo umuntu arangije misiyo abona amafaranga hari umuntu wigeze gutanga ubuhamya y'ukuntu yahereye nibagiwe umugabo ukuntu bamwita yahereye kuma hariya bashyira bapfuye muri moruge bamutwara ikuzimu sibyo ukuntu bamutwara ikuzimu bakajya bamuha amafaranka ajya baha amazi yogesheje iminzo n'iki atangirira mu ntangiro y'ukuntu yagiye ikuzimu y'ukuntu bamumenyereje yaho bahuriraga ubwo buhamya narabwumvishe reka uriya ntabyo wakumva uriya afite kamwe ko kunywa amaraso ariko nta kindi uwo mugabo avuga n'ukuntu yavuyeyo nyine amaze kubona urugamba rukomeye ariko hakagira abantu bafata igihe cyo gusinga cyane yari amaze kubura abana sibyo mu buryo budasobanutse ubutunzi baranabumuhaye yavuze ko bari bamuhaye kondisiyo ko agomba kwituma muri tuwarete ye noneho bajya gusohoka mu mafaranga bari bamuhaye sinzi nimba ubwo buhamya warabwumvishe nawe nimba yaritwaga nibagiwe amazina yari hari undi wirwamagana yes bwaratambutse ni n'uw'i Kigali avuga ukuntu muri ayo mafaranga bamuhaye yageze mu bihe byo kwishima ariko umugore burya abagore tubika byinshi niyo mpamvu abantu ntibanyumve nabi tubika byinshi tubika byinshi umugore yihanganiye ibimugerageza kugeza ubwo bajyaga gusohokera igisenyi amafaranga yarabonetse mugabo ari mu kazi noneho bikaba ngombwa ko ashaka kujya kuri tuwarete noneho bakahita bamubwira ibyo bintu twarabikubujije araza atanga igitambo bashaka umugore we kuko umugore we yari arimo kugenda amuvumbura yamumenye yes hanyuma byamara kugenda gutyo umugore agahamagara inshuti ze za hafi yego kuko yari arimo kuvumbura amakuru y'umugabo we bari banamuhaye kondisiyo y'igihe bazajya baryamanira hanyuma akabona biramurenze ariko arihangana maze kwihangana abona urugamba rurakomeye ahamagara inshuti ze ati muze mumfashe urugamba ntabwo rukiri rwa rundi ibintu birakomeye uyu muntu ibyo akora ntabwo ari we afite izindi mbaraga yes icyo gihe avuga ukuntu bafashe igihe cyo kwinginga Imana ibiryo barabireka basenga Imana kugira ngo bamukuze ikuzimu ibyo bintu rero aya mukozi w'Imana ndumva tutanabitindaho rwose ntabwo twabitindaho ntabwo turi bubitindeho gusa ikintu nabwira n'abantu banyumva uriya muntu ndamukunda ntabwo mwanga ariko ijambo ry'Imana nibyo nagize n'ishyaka ndavuga ni yaba yarafite kwihana Imana ni nyembabazi yamugarukira Imana yamugarukira Imana ni nyembabazi siko bimeze abantu bakoze ibyaha kandi bajya imbere y'Imana bishe abantu bamena amaraso bakoze byinshi nawe rero nace bugufi yemera icyaha amanika amaboko nk'ingabo itsinzwe
siko bimeze amanika amaboko nk'ingabitsinzwe yego cyane ko yaciye bugufi agasaba imana imbabazi imana yamugira neza ya mubabarira ndetse kubera ko njyewe sinjye ubabaye njyenyine kiriya kintu yagaru cyo kuvuga ngo te kamugarura twari tumaze kwibagirwa urupfu rwe twari tumaze kwiyakira twari tumaze kuvuga ati wenda dusenga tuti imana nimukuriza abana dusenga siko bimeze akongera akavuga ngo na ngo tewe yararimbutse yego yesu ni nde wazajya mu ijuru ubwo no kuvuga ngo aho twagira ngo abantu tubasobanurire ibyo batari bumvishe neza ndagira ngo noneho nakire umukozi w'Imana tuvugane n'ubwa mbere tujye kuganira nitwa Uwihore François Carlos ndo umukozi w'Imana iyo mbaza nk'umukozi w'Imana byanze bikunze mba ngira ngo abantu basobanukirwe nubwo bigoye muri iminsi kubwira abantu kuri ariko nyakuri n'intumwa zarakuzize yego umukozi w'Imana abonye uhumeka neza ibintu bimeze neza yego ari igikomere n'igisebe hababaza iki abazi igikomere Imana iguhe umugisha ndumva uri umuheburayo impamvu igikomere ari cyo kibabaza nuko akenshi iyo cyongeye kujyaho akantu iyo kigarutse kiza ari umufunzo nicyo twasobanurira abantu yego ndagira ngo rero uganire n'aba bantu bafite ibikomere hari abantu benshi bafite ibikomere uyu munsi tugize amahirwe yo kubona Imana ikutuzanira ikoresheje umukozi w'Imana uyu munsi rero tugiye kuganira n'abantu bafite ibikomere cyane ko nasanze nawe uri umwe mu babifite binaremereye rero byanze bikunze sinerekwa ndarota nitwa Carlos rero iyo uganirije umuntu ukamubwira uti jyewe nakomeretse nkomerekejwe n'umuvandimwe iyo umubwiye arakomera kuko umumwereka icyakubayeho ye uyu munsi rero Imana ishimwe kutuzaniye ye noneho ndagira ngo nkubaze hari umuntu uherutse kuvuga aravuga ngo kucya barokore bibagiwe inshingano ubona ari iyihe mpamvu bashobora kuba barashubijwe Je simbyita ibisubizo kuko igisubizo iyo umuntu yibagiwe aho yavuye ntiyongere no kurebayo aba yaravuye mu ntambwe agatera iyindi akumva adakeneye kumenya ibisigaye inyuma njye mbona ariyo mpamvu Yerusalemu n'ingari ariko Yesu yigezeho yabonye umurwa arawuvuma mbere y'uko awuvuma arawuririye yego niyo mpamvu njye ntemeranye nawe yuko ari ibisubizo ahubwo njye uko mbibona mbegagiye n'uko mbibona ni uko abantu bibagiwe ko Yorodani kuyijyamo uwugiyemo yihindurije ari ukira uburwayi njye niko mbibona ubundi dufite ibintu byinshi bitandukanye mu mitima yacu hari ushobora no gukizwa no guhinduka kwa Yorodani hari ushobora no gukizwa n'umuraburimo bitewe n'igice ahagazemo yego bivuze ngo njye nshobora gukizwa n'uko Yorodani yihindurije bitewe n'icyo nshaka kukimvaho cyangwa se n'icyo nkizwa ariko hari ushobora n'undi ushobora gukizwa n'umuraba bitewe nawe ikimuriho bivuze ngo umuraba uraza ugakura byose ariko iyo wibiye muri Yorodani bivuze ngo harimo ikindi kintu kigukuba ukabasha gushiraho umwanda neza njyewe numva rero byaterwa n'uburyo ushaka gukira n'uburyo ushaka gukira yego noneho nk'abakristo bakozi b'imana bari mu miraba nibyo yego hari n'abarangije urugendo nk'uko twarimo tubivuga ariko ni ryari intambara irangira
do nambara nje mbonera ngirana nangiraye ya nawe yarangiye yarangiye ni ariko se gute aha Théogène twarimo tuvuga ntumuzi se pasteur Théogène ndamuzi none nyine ko yarangiye arubwe nambara yarangiye wenda nje wese nabasha kubigendaho cyane nta nubwo nge ndi bubikwinjizemo cyane kandi urugendo njya nkunda kuvuga ngo hari abantu benshi bajya basenga basaba ngo Imana isaba iherezo ryiza ariko iherezo ryiza ntabwo turasobanukirwa icyo ari cyo bivuze ngo urugendo rwa Théogène ubaho ari niwe uzi urugendo ari kugenda twe ntabwo tubizi ariko kuri iyi si urugendo rwe mbona rutararangiye kuko afite imirimo yasize iyo mirimo yasize iracyavuga nuva gye urugendo rwe rutararangiye rwarangiye ku buzima bwe ariko kubyo yasize yubatse umva rugikomeje azakomeza yitwe Théogène mwisi ariko arandi mazina yibagiranye ni ukuvuga ngo ahubwo twareba agaciro k'izina kuko uyu munsi apfa yapfanye n'abandi bantu haraho bita bayanga basobanuraga amafilime haraho bita ba Bravani haraho bita ba Stage haraho bita abantu ze ba Haleluya haraho bita ni benshi abo bose barapfuye baratashye ariko izina rishobora kuba ryarasigaye rivugwa ni izina rya Théogène ubona ari iyihe mpamvu ritavuzwe nabi bamwe bararivuga nabi abandi bakaza kurivuga neza ubona ari iyihe mpamvu ni ukuvuga ngo dushingiye kuri uriya muririmbyi wavuze ngo abayivuga nabi bayibeshyera ntitwagiye inama barekeraho abavuga nabi Théogène bafite impamvu babivuga n'abamuvuga neza bafite impamvu babivuga yego ni ukuvuga ngo buri muntu wese afite ikintu cyamwubatse gituma avuga Théogène afite n'icyamusenye gituma avuga nde Théogène njye ku rwanjye ruhande rero numva ahubwo abari kumushyira mu majwi bakabaye bamwihorera niba yaragiye mu ijuru akisabanira n'abamarayika niba se ari naho handi barimo kumuvuga ariko uzimu ntabwo nzi ahantu ari jyewe hari abari kuvuga ko ari kuzimu bariya babivuga buriya bafite ubucuti n'ikuzimu nibo bamenya amakuru ariko uyu munsi tuvugana kereka mwuka wera niwe waduheshura ahantu Théogène yerereye natwe tukamenya amakuru y'ijuru ahubwo abantu basenga cyane tubashe kumenya ayo makuru kuko abikuzimu niba barayamenye noneho hari indimi ebyiri nakubwiye ngo haravuga Théogène neza bakanegereza yuko bitewe n'imirimo yakoze ari mu ijuru hari n'undi rero uri kuvuga ngo Théogène niba yaragiye mu ijuru nta utazarijyamo kubera uburyo ki bamuzi ubupagani bwije noneho twe nk'abamuzi b'ubukristo duhamya neza tudashidikanya ko imirimo yakoze yamujyanye mu ijuru buri rero buriya igitabo cy'imirimo kijyamo imirimo nibyo ariko niba bamuzi ubupagani babuza bukora ariko ntago baza bwihana kuko yataza kubwihana ntago yari gukora imirimo myiza yari kugomeza agakora ibibi n'ubundi akazahemberwa ibyo bibi bye ariko imirimo myiza yakoze iramuvugira ubwo bupagani yabukoze ataramenya ariko yaje kumenya ahura n'ubwiza arabatuka yihanira kureka niyo mpamvu yakoze imirimo myiza kandi yapfuye atarasubirayo bavuga ko yatunguwe atarihana agicwa n'impanuka ako kanya atunguwe ndetse mu bantu batanze amakomanteri bavuga ko Théogène nzahuke uriya mugore waruje muri misiyo yaraje ari dayimoni ariko nyakuri yamaze kubenguka Théogène akaba baragiye bakajya no muri hoteli ubwo bivuga ko yaraje ariko n'ubundi aje nk'umwego cyo ntabwo ibyo nabihamya kuri kwa Théogène kuzwi n'Imana ngo haracyasabwa ryahishurirwa ngo cyewe nyine tuzasenga Imana n'ibizi ngivuga impamvu umva amahirwe nagize ngiye kuganira n'umuhanuzi cyangwa se umukozi w'Imana ubirimo ubifite ububasha n'ubushake
icyitonderwa abakozi b'Imana ni babiri hari umukozi w'Imana ubyihingamo hari umukozi w'Imana ubihabwa uwabihawe abirinda nk'uwabihawe ariko ubyihingamo akora uko ashaka ntakora uko ushaka bivuga ngo rero impamvu umukozi w'Imana twumva Paulo tukumva ba Filipo tukumva ba Petero tukumva ba Yohana tukumva wanditse byahishuriwe Yohana buriya tugeze kuri Yohana Yohana yahishuriwe ibyahishuwe atandukanye n'abandi bose kuko yarenze ubuhanuzi afata igihe cya finale iherezo we yarebye iherezo yego abandi bareba itangiriro ni kuvuga ngo hari abahanuzi bitangiriro hari n'abahanuzi bahanura itangiriro bagahanura n'iherezo abo rero baratandukanye ni kuvuga ngo uyu munsi amahirwe abantu batwumve tugiye kuganira nk'abanyamasengesho noneho bagiye gukurura ibintu bitabonwa n'amaso ya y'umubiri ahubwo biza kuzanwa n'umwuka abantu mbega bari bumenye ukuri niyo mpamvu umunsi ndi bukubaze nk'umunyamwuka kandi nkakubaza nk'umunyamakuru uku kuri nari nkubwiye ubu Karosi turi kuganira hano Korodina mubare wanjye yitwa Uwimana Korodina uyu munsi ishobora kuba turi kuganira ariko nijoro naraye mucapye ishi ariko nyakuri ni nkugera imbere ndaza kwiyoberanya tuganire mvuga nti gutya kuko ariko kazi kanjye yego ubwo rero ndaza kureba ku bintu bibiri icya mbere kuki uyu mugabo ari we muntu uri kugenda ndabyibuka umupapa wapfushije umugore muri iriya mpanuka yaravuze ngo nta mukozi w'Imana witwa pasiteri wakwicirwa hanze y'igihugu ngo umubiri w'uhere ishyanga amaraso yanywebwe n'iby'ishyanga umwana wanjye azize ubusa ndaza gushaka ka video muri iki kiganiro ndagashyiramo yego ari yare bari isanduku n'umukongomani isanduku bari bamaze kuyishyira hari ayo umukobwa we kuribuka ko aba uko bapfanye bose bagiye barabarobanura hari nabo hari n'uwo bari bazi kazashyinguranwa nawe uno mugabo yaranambabaje cyane muri aba wari ufite ubumuga ntuzi kuko baranakundanaga cyane yaramukundaga hari nabwo abantu Donat ariko twasakuje abanyamakuru twe twaranasabye turavuga tuti mwitandukanye umwana na se yego nimugerageze uburyo ki niba Donat yarashyinguwe azashyingurwa nawe yapfuye nubwo we yapfuye nyuma undi bagasanga we akuka karasigayemo nimugerageze mwitandukanye abantu kuko Donati yarerwaga na Pastor Theogene mwifata umwana ngo mumujyane hirya y'umubyeyi nk'uko muguririmbi ryiza naza asezerwe umurambo we umubiri usezerwe mu cyubahiro bose ni abadeperi basezererwa ahantu hamwe icyubahiro Theogene ahawe ahubwo mutumye mbyibuka twongere natwe nawe tukimuheshe kuko abantu bari bwirukanke bari inyuma ya Theogene basi nawe ahabwa icyubahiro nk'icyo undahawe toro rya deperi naryo rimusezere nk'uko n'undi asezewe ndetse ahashyingurwe muri serikeri y'icyubahiro nk'iy'undi ashyinguwemo noneho ndibuka ko dukora icyo kiganiro aribwo twasabaga ngo ni baduhe stade minisitiri yaramaze kwemera stade amahoro yaramaze kuyemera avuga ati stade Nyamirambo aravuga ati kuko yabwirije abantu afashe igihugu kugira ngo abantu bave mu biyobyabwenge butandukanye ariko ADPR nayo iti no twe ntitujya dufata umuntu ngo tumujyane ku gasozi agomba gusezererwa mu rusengero abantu baravuga bati turi benshi kandi koko nanjye ndi umwe wabihamya nari ndi Nyarugenge twarahageze dusanga Nyarugenge yuzuye no hanze ntiwari kubona ahantu winjira rero ni ukuvuga ngo iki ngiki mu buryo bumwe iyo utabisanzemo ukuboko kumwe guhishwa ahantu hari icyiza Theogene we yararuhutse yaba ikuzimu
yajya mu ijuru ahari hose yararuhutse yego ase wowe uhamya ko ari njyewe nge ndahamya neza nk'umuntu wabonye imirimo ya Theogene igaragarira inyuma mpamya yuko yaba ari mu ijuru yaba ategereje mu bazaba habwa ijuru ariko mu bundi buryo nkongera nkagaruka nk'umunyamakuru uri kubona ibihita hagira icyitonderwa kuko mu bintu tugiye kuganira ni ibintu bikura abantu mu mwijima kwari umuntu wibeshya nawe iravuga ngo nimukibeshya ijuru kuko ijuru ntituzarigirwamo n'imirimo imirimo ntizatujyana mu ijuru ahubwo imirimo izaba ikintu n'amakamba namakamba tuzagenda namwe azatakwaho inyenyeri nitwa niyamiri yo ni na yayindi tuzamurika bivuga ngo ijuru ryo tuzaryanwamo no gukiranuka rero impamvu na basaga kugira ngo abantu basobanukirwe badukurikije ko iki kiganiro wabibonye niba umaze kurebwa n'ibihumbi hafi 30 urumva abantu bose bakurikiye bimwe wavuze niwe n'uyu munsi bari buze kubikurikira n'isi yose turagira ngo dukure abantu murunga bangabo kuki mama ari uyu mugabo ibibi ari byo biri kuza bikaba byinshi impamvu buriya ibibi biri kuza bikaba ari byo biba byinshi yego ubundi iyo umuntu apfuye habaho ibintu bibiri Bibiliya yabivuze neza ngo kuvugwa neza biruta amavuta menshi y'igiciro cyane ariko kuvugwa nabi ngo ni nk'amahwa aturagurikira munsi y'inkono bivuze ngo impamvu ibibi biri kuza ari byinshi birashoboka ko Theogene abari kubivuga bamuzi mu bibi byinshi ariko ntibamumenye mu byiza akaba ariyo mpamvu aricyo kigezweho rero twiringire yuko hagiye kuza ikindi gihe n'ibyiza bye bikamenyekana icyo niko ndi kubyumva ubu harimo haraza ibihanda haraza ibihanda nk'amahwa hazaza ibyiza ukabona ari inzira yo kugira ngo ibi byiza bize ari ryari wenda urugero nkanjye Theogene ntabwo muzi cyane simuzi cyane ariko muzi mivuga butumwa nagiye mwumva kenshi wenda nk'ubu nanjye urugero njye nditanga urugero si gutanga ku muntu ntazi dushobora kuba twarahuye akangirira neza hanyuma njye nakumva ibi biri kuvugwa njye nkaza kubivuguruza ukaza guhita njye nkatangira munsi ya ya neza yangiriye njye nkajya kubivugiriza nkashyira ukuri ahagaragara nkavuga ni ushobora kuba uri ibyo muvuga yangiriye neza muvuga wowe umuvuga nawe ubwo mwahuriye mu gihe cye cyari bimeze nawe ariko njye mu gihe cye twahuriye agirira neza hari ijambo umugore we yavuze yego yaravuze ngo igikomere gikomeye ni ugukomeretswa n'abawiringiraga ko bazakumva nibyo yego birashoboka kuko nk'ubu urugero ushobora gushaka umugore mukabana neza ariko hazaboneka akantu gatoya ni ibintu turi buze wenda sinzi ukuntu biri buze kugenda ariko utasa kukubwira ukuntu umuntu akomeretswa n'umuntu we neza kandi bibiliya nayo irabivuga bino bibiliya irabivuga ngo ibisitaza bizaba mu rugo rw'umuntu reka nsobanurire abantu ikiganiro turi kuganira yego uyu munsi impamvu nahereye kuri iki cya Theogene turiho kuragishyiraho umupfundikizo yego ubutasi icyo tuzaganiraho hari impamvu ebyiri impamvu ya mbere uyu twebwe turacyafite umwuka wo guhumeka ariko abari kumuvuga nabi nabo bafite umwuka wo guhumeka ubu we araruhutse tumujyana rusororo abaturage bari banze ko ashyingurwa kubera urukundo bamukundaga ndetse biza kuzamo polisi baravuga bati nimureke umuntu ashyingurwa ibyo bigaragaza urukundo uwo muntu yakundwaga noneho mpamvu nshaka ko iki kintu tugikuraho wenda mu bundi buryo ko njyewe ndaza kukuganiriza turaza gufata umwanya tuganire utange ubuhamya hano abantu buhamye nabaye n'ubutumwa ariko nashakaga ko
iki gice cya mbere tubanza gukura iki kintu dukura abantu mu rungabangabo ndetse tugire n'ubutumwa duha abantu bave muri mu kintu barimo kimeze nk'umwijima yego ndaza kukubaza rero nk'umuntu impamvu navuze ngo uraza kuganiriza abanyabikomere we ntituraganira nta n'ijambo turavugana yewe na telefone sindavugana nawe nuko wakomeretse kandi ugakomeretswa nabo waruzi wiringiraga icyo rero turaza kukigeraho ahubwo tuze kureba ese igihe runaka uramutse uri umugore wa Theogene muri iyi minsi wakora iki ndamutse yego ngira icyo nkavugaho yego njyewe ndamutse kuvugana n'umugore wa Theogene yego nanjye naceceka nta kintu cyo kuvugana nabibonera nta n'igishyi nta gihe sibyo naceceka abavuga bakavuga siko bimeze abamuvuga nabi bakamuvuga nabi yego n'abamuvuga neza bakamuvuga neza ngo bivuga ngo hari ekipe yagize igasubiza indi yes hari yataka hari n'itsinda n'itsinda uko biri kose njyewe n'ubumagaza n'ubu ndahangaha yego asiya uwamunyereka njye ndumva bamuha n'imbaraga zo gukomera ubuse kiramukomeza cyangwa kiramusenya ndabivuga nanjye ndashaka kubyumva n'abo bakunze urabona abantu bapfanye na Theogene hari umuntu urimo kuvugwa ntawe Theogene igihe cyose ntiyakundaga umugore we mu buryo nyuma tubona yaramukundaga kandi n'umugore wa uko nabibonaga uko twabibonaga reka nanjye mbishyire muri rusange uko twabibonaga n'umugore we yaramukunda hari akantu wirahita ukomeza hari akantu buriya afite umugore tujya dutera sitori ukuntu akunda gukurikirana ubukupure bwose buza kuri yutubi bakundana babandi nyine ubona barya bagaragaza urukundo barwa apurika pe uzi Theogene ukiri aho ngaho urabona ko kuri yutubi yakundaga kuba ariho cyane njyewe mu buzima bwa buri munsi iyo nabonaga Theogene numva ku mutima wanjye uruhutse wamwigiyeho iki Theogene namwigiyeho byinshi Theogene namwigiyeho kwihangana Theogene yagiye atanga ubuhamya bw'ukuntu yihanganye yihanganiye ibimugerageza yanyuze mu buzima bugoye Theogene n'umugore no gushaka ashimira uburyo cy'umugore we yamwemeye atari kumwemera kugeza na n'ubu Theogene aracyatanga ubutumwa bwiza kandi atakiriho urabyemera oya ntabwo ubyemera ntabwo mbyemera none se Theogene ntiyitahiye yarapfuye ibyo yakoze ninde wundi wabikoze akaba arimo kugaruka kuri yutubi uzi impamvu yibwira nuko yashatse icyubahiro akigira cyinshi ubu adeperi uzi impamvu bumva ko iruta andi madini nuko yagize abayobozi ba mbere abo ubu ntibantera amabuye njye ntabwo banjya ngira buriya rigiburemo ikintu cyiza kigakuriramo abantu mbega bo bakabibona nka zahabu noneho iyo uremye icyo kintu nubwo wapfa ubu nkwibutse ko umuyobozi bazi ko ubu nabajije n'umwana uri kuvuka uyu munsi ukamubaza ngo umuyobozi wayoboraga wari umunyamwuka muri adeperi nini yakubwira ati ni wa wundi numva w'umusaza bita Usabwimana Samuel kuko impamvu buri wese amuvuga ni uko yagiye yafashe wenda yayoboye iryo dini rigera ku rwego habonekamo ubuhanuzi bahishura basenya ibigirwamana bafata abapfumu abarozi bizi ko bafatwaga ibiki byose nubwo haje ibibi byinshi byaje nyuma yaho avire ku buyobozi ariko imyaka 21 maze muri iryo torero
nagendaga mbonamo byinshi bigize muri rero Théogène impamvu afite abamuvugira benshi benshi bari nzahari twese twarazahutse rero noneho afata abandi